sura aragaruka oya ndababaye nubwo abakunzi ba sport njyewe ntabwo ngiye ndi umufana wa sport cyane njyewe ntabwo muze kwihangana nivuga ko babaje ko minister Mimosa atagarutse ndaba nkoresheje amaranga mutima kuko ndamwikundira muze kunyihanganira ariko muze kunyihanganira wallahi Mimosa Minister Mimosa mbabajwe ko atagarutse ngiye namwikundiraga cyaje muri sport nkabona ukuntu ari imbere ari impande ya president wavugaga ati kabisa ubundi icyo nicyo bitaga ngenda balance akavuga nti haleluya kuba rero Minister Mimosa atagarutse ndi mu gahinda gakomeye bashobora kumuha indi ministeri bashobora kumuhereza indi mirimo ariko ngiyeho nifuzaga Mimosa cyangwa muri sport tu ariko turaza kubigarukaho ntituratangira ikituzanye reka zajye kwa Swakimu ndebe tweet yakoze y'urutonde ntabwo ngiye nigeze ntwitinga maze gatufata ejo ndi biruvuga gushaka ko minisita w'urubyiruko agaruka she start with good news it's good news no utuma twishima ndamwikundira utuma twishima ndamwikundira urumva my friend ngiye kugaruka kwe nibyo biri kungarura magatiba nkavuga ngo haleluya Aleluya ko minisita w'urubyiruko yagarutse uyu tuye tuvugisha ukuri uyu mugabo ni umukozi ubundi so siporo yo mu Rwanda niyo bayeho imana ko itayikora uyu mugabo buretse gato ngo niyo bayeho imana ntiyashoboka bayeho oya reka kuza ibintu byintuza kuri minisita y'urubyiruko kuri minisiteri y'urubyiruko minisita utuma twishima uretse gato n'indi manda zagaruke ariko dufite kuyobora urubyiruko rwacu riko gutwara ibikiri mu ngorofani ejo yakoze tweet arangije umusenzi aravuga ngo tubwire ngo iyi tweet ngo uyanditse nka minisita cyangwa nk'uwahoze ari minisita naramwitegereje ndashaka wumve ngo ya ngo uyanditse nka minisita ngo cyangwa nk'umutura usanzwe ndafite igicucu koko buriya ntabwo reba ko akawunti ayandikishije ni yawe cyangwa niye isanzwe anyway muraho ariko abanyarwanda bameze nk'abasoga abasoga bo muri uganda bo muri gingiro bayine mputu afite umutwe munini abitu twemune kubayobora ni nk'uyobora ingorofani shadufite ingorofani so all right musharing space tugiye gutangira mu kanya nta mutima mubi ntabwo tuvuze ko nta mutima mubi bantu banjye murabizi tuba tuganira tugiye gutarama tugiye ntabwo first of all turishimye cyane ngiye ndishimye ariko ku rundi ruhande kuba Mimosa atagarutse muri sport ngiye na uziko najyaga kureba bya bindi bajya bagenda mu gitondo matching ba walking nyine babyita gute muze kumbwira nabikundaga mbona Mimosa ari ukuntu yambaraga kabisa ukabona araberewe urumva ngiye mfite nk'amarangamutima nk'umuntu ndacyamukunda nk'umuntu umwikundira nashyize nk'amarangamutima ngo waya atagarutse ariko turetse n'ibyo ngibyo ni umukozi Mimosa ni umukozi zarera zarafunguwe n'ahandi urumva Mimosa ariko sinzi cocktail yitwa Mimosa ratarasikwi ntabwo yizira naryoha cyane mbere yuko dutangira mbibutse ko it's a new cabinet siko bimeze reka tubivimuze sanga wiriwe bite amakuru yiriwe neza alright twagiye wakiriye gute the new cabinet wabyakiriye gute niki cyagutunguye niki cyagusurprisinze how did you accept it ngira nta cyantunguye ngira ngo neje nari nababyiye ko ntakiri buntungure kubera ko numvaga ko abenshi ntabwo ari benshi ariko bari barahinduye buno vuba abantu benshi muri cabinet ariko nanone the team which was there for me, I was rooting for them. Numvaga barakoze ibyo bashoboye pe. So ntabwo byantunguye cyane. Njyewe ndi team Mimosa. Ngira ngo urabizi. Kubera ko ntekereza ko Mimosa yakoze ibyo ashoboye mu gihe n'amikoro n'ubushobozi yahawe. Nubwo bwose
ntari umusportive ariko kuyobora amafederasiyo wavuze ngo kuyobora abanyarwanda ni nk'iki ariko kuyobora amafederasiyo n'abantu muri siporo ntabwo byoroshye wanyumvishe nabi cyane reka mbigaruke noneho kubayobora uri umugore ntabwo byoroshye noneho njyewe mu by'ukuri ari nta marangamutima arimo I think Mimoza yakoze ibintu wanyumvishe nabi mugani muvuga mu kinyarwanda ntari numvishije urumva ikinyarwanda kivugika nabi ubungubu bisaba kwigengesera ntabwo ari kuyobora abanyarwanda turi imfura ngo kibariyobora ku giti cyabo kuko ni abantu bumva cyane navuze ngo ejo hari umugihinga wanditse twiti w'urubyiruko abwira minisita ngo urukoze twiti nka minisita cyangwa umuturage usanzwe ndabangije none ndavuze nti nakotinze ya koti ya meya wa Ngoma ndavuga nti kuyobora urubyiruko ni nko gutwara ibikeni mu ngorofani ntabwo ari abanyarwanda so uvuze abanyarwanda baba ugiye kugira orayiti ngaho ko Claudia twakire Oswakim Oya wiriwe wiriweho mbere y'uko Sylvie a concluding ariko mbanze muyambire yambi Oswakim biteze ni byiza ndagira ngo amakuru agezweho ndakwemera asanze sana ndagira ngo twoye kwemeranya ubyemere twoye kwemeranya ntabwo ikibazo Mimosa abantu bavugaga ngo agende bamuhoraga ko ari umugore nabonye warabyanditse ubijyaho n'impaka n'abantu kuko buriya nyira Safari Esperance yarayiyoboye ntuza yarayiyoboye uriya mu mama witwa uyu uba muri mini bumwe Julienne wacu yarayiyoboye so ibyo bintu rero byo kuvuga ngo yaziraga ko ari umugore ndagira ngo ubikureho ku mugaragaro ubundi twikomereze ntabwo nabitandukanya na ziriya statements zose nabonye kubera ko minisiteri ziyoborwa n'abagore n'abagabo kandi n'abagabo bagakora amafuti ariko nyine mukayafata nk'aho ari amafuti y'abagabo burya umugabo nta mafuti akora nibwo buryo bwe siko muvuga mu kinyarwanda ntabwo nabitandukanya kubera iki navugaga sport sector ntabwo ari mu Rwanda gusa ni ku isi hose iri male dominated rero aho umugore yanyerera gatoya nyine barafata bakabidramatiza kubera ko njyewe nababwiye ko Mimoza ni umuntu tuzi nk'umusportive ntabwo ari umuntu bavanye mu muhanda nk'ukuntu wafata siruka mushyira muri ministere utazi sport na regulations zayo n'ibiki Mimoza naturellement ari sportive so ibyo byonyine kuba wenyine yari umusportive nubwo hari umuntu wavuze ngo ntabwo bisaba kuba uri ikintu runaka kugira ngo uyobore I agree with that ariko uriya mudamu yari passion c'était une femme professionnelle une femme leader wari uzi kuyobora noneho umusportive kuba baramushyize muri ministeri ya sport ntabwo ari accident so kuza rero bakavuga nk'aho ari ntacyo yakoze noneho nagerageza nkavuga Oswakim hari na infrastructure twabonye hari na infrastructure twabonye nubwo maybe atari we wazitangije zari zaratangiye ariko yarazirangije that is not something hard abantu bakaza bakavuga noneho bamujyane muri minefra ça quand même je trouve ça très ignorant kubera ko nubwo ministre wa minefra bahari ashinzwe infrastructure mu gihugu ariko specific ministries ziba zifite specific infrastructures zijyana n'ibyayo n'uwo ministre w'iyo sector nawe ababifite mu ruhare so ntabwo waza aha ngaho ugakora tweet ivuga ngo Mimoza ntacyo yakoze kamem ibyo ngibyo byaba ari ugushaka gusa abantu baba bashaka gupinga nta muntu waza akanyemeza ko Mimoza ari ntacyo yakoze ikindi nabuze n'umuntu n'umwe wazaga akavuga ngo mu bintu Mimoza yarashyizwe strategic plan ye y'imyaka itanu ngiyi Mimoza yabonyemo zero kugira ngo uzumbwire ngo ntacyo yakoze nuko wambwira ko ntacyo yakoze nyine ministeri ukuntu ziyoborwa ukuntu ibikorwa bikorwamo ntabwo ibintu biva mu ijuru ngo bum biraguye no baba bafite niba ari nka strategic plan y'imyaka itanu bakagenda bayikatamo utu plan tw'umwaka umwaka kandi nibyo bakora baba babifitiye amafaranga ibyo badafitiye amafaranga ntibashobora kubikora rero umuntu kuza kumbwira ngo amakipe yaratsinzwe abantu bazajya baba banebwe babohereze muri nk'abakinnyi mutsindwe mubishyire kuri ministeri ya sport ibi statement njya nyumva kuva kera nubwo bwose natwitinze ndavuga ngo I don't know much about sport ariko njye nakoze muri iriya ministeri ikifatanye n'urubyiruko so I know much I have sat in many organizing meeting cyangwa planning meeting n'ibya sport birimo
ntabwo byoroshye kuyobora abakinnyi n'amafederasiyo aho abakinnyi batsindwa bakagenda gushaka amarozi kugira batsinde ibyo bintu murabizi neza Oswakimi rero ntabwo baza bakavuga ngo Mimosa yakoze ubusa ngo ibyo bintu tubyemere tout simplement this is a gender issue kubera ko iyo umugore ntabwo nzi icyo batarakoze kubera njye ntabwo nshinzwe ku auditinga ministere yiwe ariko nabyiye abantu baze ba listing ibintu Mimosa yarashinzwe batubwire ngo mu bintu 10 Mimosa yarashinzwe ibintu 8 byose ntabyo yakoze habuze n'umuntu uza kubivugana abantu kugendera mu kigare niyo mpamvu kugira ko umugore bamujajinga harshly. So I can't separate this with a gender issue. So me, I'm team Mimosa. She's not my friend. She doesn't know me. Ako njyewe muzi nk'umudamu wari uri mu sportive. Ntabwo yavuye mu ruhengera ahantu gusa yari arimo arahinga ngo uvuge ngo azi ubuhinzi gusa. No, yari umudamu uyobora ibigo. Rero ntabwo baza bakavuge biriya bintu. Ibyo mubyumve. Ikindi mwemere ko kuyobora ama ekipe bitoroshye. Ntabwo byoroshye amatiku uwatsinzwe ngo ni coach wamutsindishije igihari nuko abasportifo mu Rwanda bagomba gushiramo akabaraga niba ari ibiryo batarya runaka bagende babirye ariko gutsindwa kwabo ntabwo mwaza mukabiha associa kuri ministre ministre sagenda mu kibuga gakina ministre se ni coach eh all right so urakoze Sylvie noneho reka dutangire space ubundi ntabwo Sylvie isize urusenda so okay reka dutangire noneho space y'uyu munsi ntarangije nuko umuntu bashizeho gusimbura is a person I respect too much muri sport kubera namumenye nawe kuva kera nk'umukinnyi urumva ko it was also one of the best choice kuba bashira honorable isha n'umuntu ku ishuri twari tuzi ko yabyukiraga muri sport akarara muri sport abandi bakajya muri vacances bari muri sport so I'm really very very happy that at least a four ze muri iriya sector have been rewarded noneho na nyuma yaha ayobora ama federation ibiki kandi ni umuntu w'inyangamugayo ni umuntu uri sage ni umuntu ewana uretse no kuba ari mwiza ariko ni n'umuntu ufite ubwenge cyane all right thank you so much ubu ngubu noneho twatangira space ibingi bibya no kuvuga ngo abantu babanje kuvuga amaranga mutima yabo Oswakimi wiriwe wiriwe neza godfather amakuru yiriwe ni amakuru na yanga muri iminsi tumeze neza twabanyamakuru pe content irahari pe content irahari byo irahari pe ariko muri social media content nakasa mutwe ndakubwiza ukuri umeze ute wose wa tumeze nabe hangaha ho mwe bwo abanyamakuru umeze neza hangaha ho twebwe ubu ribi duhanze amaso inzego ziduhanze amaso social media ngo uyu munsi umuyobozi rwose uri kureba social media ari kuvuga ati ibi byana koko nyine ariko ntekereza ko ibi ngibi bigomba gutambuka kuko turi abantu urumva turi abantu kandi ibi ngibi bigomba gutambuka ntabwo nkuko cyo tubivuga ntabwo turi muri societe yamanutse mu ijuru ngo ibe yarakwebye icyaha cy'inkomoko oya that's why ibingibi bigomba kubaho kandi bigatambuka tugakomeza ubuzima Oswakimi ndakwakiriye nkuko twabikoze dushize twahaye promises abantu tuvuga ko uyu munsi nugera tuzazanga tukabiganiraho ngaho reka ngusabe niba ufite akagapapuro iruhande rwawe umanze uducire mu nshamake tumaze turebere hamwe new cabinet cyangwa abayobozi bashya ni abahe nini ubwizanye nizo zahise eh Sylvie nafunga inoza atame n'amabanga y'urugo ndarengana n'uwo bita Noera niba ni Noera gapeti gakonje na gapeti gakonje gasigaye gashushye nk'ipasi gasigaye gashushye mwiriwe mwabagabo mwe no mu mama ngo ndacyane Sylvie ya wari wamyitinze tukumva amabanga y'urugo so kandi banza ntarwagira ni ikibazo ari kunyitirira ibintu naragira Noera karame kunywa amata ntibisaba kuba umuntu yoroye ibyo ngoka na Oswakim na Sylvie iyi cabinet sorry shakwa sinchi mu ijambo abahuye nari ngitanga ntuzwa uburyo tugiye kubigira sorry ndagaruka nyuma ndaguha akanya nyuma so Oswakim nari nkubwiye ngo niba bigukundira wadufungurira umutabo umuzingo w'igitabo hanyuma noneho ukatubwira ukadusomera ayo mazina first of all dusomera amazina
ariko ntabwo gusoma amazina reka duhere kuri cabinet cyangwa ku bakiri ndakumva uranyumva ndakumva uranyumva Oswakin eh ndakumva kabisa nakubwiraga mbere yuko twigira kuri new cabinet wamanza ukatubwira abasubite cyangwa abashoje inshingano bari barahawe ereka dufate umwanya tumaze tunyure mu batambutse tunabashimire hanyuma noneho turaza kureba nibande bagarutse nibande batagarutse ninde wagarutse utagomba tututu according ku maranga mutima mbibutse ko we are here just tuganira dutaramye tudafite icyo gihindura dushima cyane imyanzuro iba yagezweho n'ubuyobozi twishima apana kuzanga umve ko harimo kunenga oya ntabwo turanga tunenga tuvuga ku byakozwe bitabikwiye gukorwa turahanga tuganira ndetse siniseguye bihagije twagiye osoki okay urakoze cyane nkuko cyagenda nabibabwiye nabwo kabineti yagombaga guhinduka cyane kubera ko nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame yayihinduye hari hashize amezi abiri arengaho iminsi mikeya uribuka mbere y'uko kwiyamamaza bitangira hari mu kwa gatandatu perezida wa repubulika avugurura guverinema twari twiteze rero ko hatavamo abantu benshi n'aba bavuyemo urugero nka profeseri Ngabitsinze minisitiri w'ubucuruzi n'inganda azize ko perezida wa repubulika yari aherutse kumenya amakuru y'umuceri waboze amatona ane na ko amatona ibihumbi bine mu Bugarama so iyo atahagira kino kibazo iyo profeseri Ngabitsinze iki kibazo kitagira kwa perezida abagarutse ariko perezida John yari yavuze ati ubwo ibuye ryagaragaye kandi ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikishizwe ati niyo ryaba ryisheho ubwo nyine nta kundi barayityaza igakomeza igahinga ubwo yavugaga yuko umuceri nyine ubwo byararangiye ariko ababigizemo uruhare ati bagomba kubiryozwa profesa Ngabitsinze rero ntabwo yagarutse reka nihuteho gatoya mu gikuri ministre Madame Judith Uwizeye ni ministre muri presidence ya Repubulika amazemo imyaka irindwi atangiye ya manda ya mbere nako yari irangiye yatangiranye nayo ayisoza amahoro niwo mu ministre wenyine utaravuye mu ntebe ye abandi bazivuyemo bakajya mu zindi rimwe na rimwe hari n'abavuye muri cabinet bayigarukamo ariko Judith Uwizeye ni mu ministre wenyine wagumanye intebe ye none n'ubu arayigumanye hanyuma Madame Ines Mpambara ni ministre muri primature yagumanye izo nshingano arazisanganwe bwana mu Yusuf Murangwa amazemo amezi abiri yagumye ku mwanya wa ministeri y'imari n'igenamigambi ambasaderi Olivier Nduhungirehe baziye rimwe avuye kuba ambasaderi mu Buholandi yakomeje kuba ministre w'ububanyi n'amahanga Dr Emmanuel Ugirashebuje yakomeje kuba ministre w'ubutabera ejo bundi nubaga abantu basuvuga bati kuki atagaragara mu ruhame bumva ko yanagenda ariko tukavuga tuti umuntu utavuga byinshi wasanga ahubwo barimo gukora byinshi Bwana Juvenal Marize Mundani ministre w'ingabo uwo mwanya wugumyemo Madame Consore Uwimana nawe yaraje ejo bundi muri ari hashize amezi abiri ni ministre w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango nanababwiye ko ariwe vice president cyangwa se vice person wa RPF Montagne Dr Vincent Biruta yagumanye ministeri y'umutekano mu gihugu nayo yayigiyemo ejo bundi hashize amezi abiri yonyine Bwana Jean Claude Musabyimana abantu benshi batashakaga ngira ngo mwarabibonye ku mbuga nkoranyambaga ni ministre w'ubutegetsi bw'igihugu intebe yayigumyemo Dr Jimmy Gasore ministre w'ibikorwa remezo yagumye mu mwanya we Madame Paula Ingabire yagumye umwanya we w'ikoranabuhanga na innovation Bwana Gaspard Twagirayezu gumenye intebe ye ya ministeri y'uburezi Dr Jean Hussein Bizimana ni ntayegayezwa mini bumwe naho ndi wayibasha muri iyi minsi bizasaba ko ayimaraho nk'imyaka nk'itanu kugira ngo batoze wazamusimbura Dr Ildefonso Musafiri yarusimbutse kuko kino kibazo cy'umuceri nawe perezida yari yakimuvuzeho ariko ubwo ubucuruzi n'inganda cyane cyane niwe kiri cyarebaga cyane kuko Ildefonso niba yarayishije abantu bagahinga umuceri ukera uwagombaga gutuma ubona isoko ni Ngabitsinze hanyuma Dr Sabin Nsanzimana n'uruca abana minisitiri w'ubuzima ambasaderi Christine Nkubikinka uyu ni umuminisitiri mushyashya muri kabineti mu byumve kandi mu byiteho ni minisitiri w'abakozi ba leta yagiye mu mwanya Mujamariya yahozemo kuko Mujamariya yavuyemo bamwirukanye nta kwezi kurashira Bwana Prudence Sebahinzi nawe ni mushya ni minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ubwo yasimbuye Professor Ngabitsinze Jean Chrysostome Dr Valentine Uwamariya ni minisitiri w'ibidukikije uyu mwanya yawugiyemo ejo bundi hashize amezi abiri yarasimbuyeyo Dr Jean D'Arc Mujawamariya uba urimo kubazwa kane na gatanu ku bijyanye n'ifaranga ryanyerejwe muri minisiteri iyi ngiyi y'ibidukikije Major General ubwo ni retired Major General Albert Murasira yagumanye minisiteri ye y'ibikorwa by'ubutabazi
Bwana Richard Nyirishema ni ministri mushyashya, ni nawe Sylvia tubwiraga ko ari umuntu mwiza inyuma n'imbere, umuhanga ukunda siporo. Ubwo niwe ministre wa siporo yasimbuye Ohoho Munyangaje Umimosa. Hanyuma Dr. Jean-Paul Abdallah utuma twishima, arakomeza duha ibyishimo nk'umuministre, byagaragaraga ko ntawe amukoraho no muri kampeni mwabibonaga. Hanyuma rero abona abaministri babandi bita ngo ni ministers, hahita haza rero ministers of state cyangwa se abanyamabanga ba leta. General James Kabarebe ni retired General James Kabarebe yagumanye inshingano ze z'umunyamabanga wa leta ushinzwe ububanyi n'amahanga n'ubufatanye bw'akarere. Bwana Richard Tushabe yagumanye umwanya w'umunyamabanga wa leta ushinzwe imari ya leta muri minisiteri y'imari n'igenamigambi. Madame Mutesi Linda Rusagara yagumanye nawe muri biriya minisiteri y'imari n'igenamigambi, yagumanye umwanya we w'umunyamabanga wa leta ushinzwe sinzi ikibazo kwa Godfada kibaye. Abandi niba murimo kunyumva mumbwire. Turakumva. Turi gukumva. Murakoze cyane. Nkomeze. Hanyuma Bwana Richard Tusabe nari maze kumuvugana ngeze kuri Madame Mutesi Linda Rusagara yasimbuye Jeannine Munyeshuri wandi wirukanwe nabi, ari umunyamabanga wa leta ushinzwe ishoramari rya leta no kwegeranya imari muri minisiteri y'imari n'igenamigambi. Haza Bwana Eric Rwigamba, ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi umwanya wagumyemo. Madame Marie Solange Kayisire, ni umunyamabanga wa leta muri MINALOC agumanye umwanya kwa mama w'igikara wandi wahoze no muri munuza muri minisiteri y'ibiko inoza y'ibikorwa by'ubutabazi. Hanyuma Madame Claudette Irere Urucabana, urabizi ko yavuze ukuntu yajyaga ajya kurya umunyenga muri lift zo muri Minergic, none akaba hayobora umwanya wenyine urarinzwe yawugumyemo. Dr. Ivan Butera, ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubuzima, ni umwungiriza wa Dr. Sabin Nsanzimana, ni duo nziza cyane ntawari bumukoreho. Bwana Olivier Kabera, ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ibikorwa remezo yagumyemo. Madame Sandrine Mutoni, ni umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'urubyiruko n'ubuhanzi, murabizi ko nta myaka n'umwaka utaragera bamushyizemo kugira ngo ajye kungiriza Abdallah utuma twishima. So ubwo rero abo ni abaminisitiri n'abanyamabanga ba leta, ariko iri tangazo ryashyizwe nk'umukono na Dr. Edward Ngirente, minisitiri w'intebe, rinavuga yuko Dr. Doris Uwicyeza Picard, ari umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, bivuga ko Eustache Kayitesi yagiye. Dr. Eustache Kayitesi yagiye, ni umwe washyize ibintu ku murongo muri Rayon, nuko mbivuze washyize ibintu ku murongo muri ADPR. Iri fungwa ry'inoza ry'insengero byari mu maboko bye. Ubwo turaza gusesengura turebe niba mu byo azize hari buriya buryo bakoresheje bafunga insengero. So ubwo rero nitangazo nasomaga, ibyo nasomaga nubwo nongeragamo ibyanjye by'isesengura cyangwa by'amakuru atanditsemo ya background ya gisoza bigira riti: bikorewe i Kigali ku itariki 16 z'ukwa 8 2024 mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Washyizeho umukono ni Dr. Edward Ngirente, Prime Minister. Nuko nguko rero bimeze. Ubwo hasigaye gusesengura no kuvuga amarangamutima. Yego, turakumva Godfather. Godfather ari kubura network, aratuti bishanga mu kanya. Sylvie, turakumva Sande, ntakuyobye.